Murakoze nitwa umubyeyi Sandrine ntuye hano igisenyi nkaba naje gufasha umwe mu bakobwa aje kwiyamamaza n'inshuti yanjye nitwa Umutesi Denise impamvu ntiyamamaje njye ni uko kimwe mu bisaba kugira ube Miss Rwanda bisaba ko uba wararangije kwiga kandi ntabwo ndarangiza rero ntabwo byashoboka umubyeyi Sandrine ubu ngubu ngiye mu wa gatandatu 17 ndacyabitekereza ariko nshobora kuza amahirwe mpa ni menshi cyane kuko yarabyiteguye kuva kera avuga ko ari inzozi ze kandi byinshi bisabwa arabifite kandi yaba ari ubwenge ubwiza ndetse n'umuco byose arabifite kandi ndamwizeye ko yiteguye kuva kera rero ndamuha amahirwe menshi cyane ko yatsinda 95% nyine nk'uko nabivuze byose byujuje ibisabwa kandi yiteguye kuva kera kandi ni ibintu yakoze kuva kera oya andi gatanu ku ijana nyine na ya abajaji kuko nabo bafite umwanzuro wabo twese turi abantu hari igihe nabo bashobora kubona ibindi bintu wenda njye ntaba narabonye Okay, wenda ntabwo imyaka ishize nagiye mbasha kuza ubu ngubu nyine nuko hari uwo naje kureba specifically ariko nyine ndumva nawe nzina nawe njyewe nta muntu n'umwe wenda numva wabura amahirwe yo kuzamo ubwo bisa kose no kugira ngo ukandagire hano nuko hari icyizere uba wiyumvamo kandi hari n'icyo uba wiyizeye ntabwo wapfa kuza hano nyine nta kintu wizeye Miss Rwanda njye mbona ari ingenzi cyane kuko wenda niba ntibeshye impamvu bashyizeho yari kugira ngo bakomeze bereke abakobwa ko nabo bashoboye ko nabo mbese hari ikindi cyizere kandi ifasha abakobwa bamwe kuko hari n'abaza kwiyamamaza batazi nk'ibintu by'umuco n'ibindi byose ariko kubera ko baje mu irushanwa cyangwa bashaka kuza mu irushanwa ugasanga biza umuco kandi ni ikintu kiri kugenda cyangirika muri iki gihe rero njye numva Miss Rwanda ifasha cyane cyane abakobwa kugarura umuco nyarwanda bagenda bata muri rusange ubona se kuko kuva Miss Rwanda yatangira yagaruka kuko yaje babayeho ira isa nk'ihagaze amarihe yiza kongera kugaruka ibara ni inspiration backup ubona kuva inspiration backup yagarura Miss igikorwa cya Miss Rwanda ubona hari umusaruro bimaze gutanga koko kugira ngo abakobwa bagarure umuco uko bisa kose hari nk'urugero bimaze kugeraho wenda kuko ubu ngubu abakobwa basigaye biyamamaza usigaye ubona ko ari benshi cyane basigaye baza kwiyamamaza ari benshi cyane kandi uko biyamamaza ari benshi cyane uko bisa kose ni nako baba baragiye bakora wenda research ku bintu by'umuco bakitoza kugira ubwenge n'ibindi byose nyine bikagenda bibafasha uko bagenda baba benshi rero niko bagenda banamenya umuco ari benshi bikagenda bifasha oya njye ntago ariko mbibona kuko Miss Rwanda kuko no muri za ndagaciro eshatu umuntu agomba kuba afite
bari mu muco nubundi rero nge nizera ko umuntu uhindutse gutyo niko bameze nibo bimurimo ntaga ari ibintu biba byazanywe na Miss Rwanda ahubwo uwo muntu nyine aba yariyoberanyije nyuma akaza kuba akaza kwerekana n'uwari we kwerekana isura ye nyayo ariko ndumva bidaterwa na Miss Rwanda kuko ababyeyi benshi yego bakunda kumva Miss Rwanda nabi ariko njyewe numva ko Miss Rwanda ari ikintu cyiza kandi kitagaragaza ubwibone we icyo bigusaba nyine ukwigira icyizere ukumva ko ushoboye ukumva ko uri umukobwa nyine kandi ko bimukobwa wese ashoboye ukaza ushyiyamamaza bikarangira umukobwa numva wa Miss Rwanda 2020 ndumva njyewe ari umukobwa wakagombye kuba afite za ndagaciro eshatu koko cyambere azi ubwenge kandi ari umuntu nyine uzazana projet nziza cyane kuko nkuko njyewe nagiye mbitegereza cyane iyi ntabwo ari Miss 2020 ahubwo ni na Miss Vision 2020 nyine nkuko benshi twagiye tubyumva rero ndumva Miss 2020 cyangwa se Miss Vision 2020 agomba kuba ari umuntu nyine wakataraboneka ari umuntu udasanzwe pe ufite ushoboye nyine nkatwe nk'u Rwanda tugomba kuba dufite nyine nka Miss Vision 2020 ufite umushinga ukomeye kandi ufite ubwenge ufite umuco ndetse n'ubwiza njye uko mbibona ndumva wenda nk'u Rwanda bagombye gushaka bakajya bareba zimwe mu mpamvu zituma abakobwa bo mu Rwanda batagira aho bari babiteze ako wenda njyewe nk'icyo nzi cyane cyane bikunda kuba ni nko muri Miss World cyangwa Miss Universe aho bajya gukompeta ugasanga wenda bimwe na bimwe bababwiye gukora ntabwo bihuye n'umuco nyarwanda cyangwa nta nubwo bihuye n'indangagaciro zo mu Rwanda ugasanga rero kubera izo mbogamizi ntabwo babashije kugera aho bifuzaga ariko ibindi ndumva nk'u Rwanda bakagombye kujya babanza bakabatoza cyane mbere na mbere bakabanza bakamenya igituma batagera kure bakabatoza ku buryo nyine bava mu Rwanda atari ukuvuga ngo nuko watowe uri Miss Rwanda ngo upfe kugenda gutya bakabanza kubatoza bimwe mu byo babona bimwe mu bumenyi babona bazakenera nibajya mu marushanwa yo hanze oya ntabwo ari uko baba badafite ubushobozi bukenewe ahubwo wenda mu Rwanda kuko uko bizo rwose babatora ari uko batsinze kandi banashoboye ahubwo wenda wasanga ari uko bagera ahandi hantu bafite ibintu wenda bidahuye bafite amaprogramu adahuye n'ibyo mu Rwanda cyangwa badafite wenda bitewe n'izindi mbogamizi bagenda bahura nabo bigatuma ubona batabashe kugera ku rwego bageraho ariko ntabwo ari uko bataba bafite ubushobozi ko bava mu Rwanda bafite ubushobozi babateye ariko bafite ubushobozi kandi bashoboye ahubwo n'izindi mbogamizi bagombye kujya bareba zituma batabasha kugera aho u Rwanda rubifuza ariko ubushobozi bwabo babufite wenda ntabwo nabasha gukurikirana neza hafi cyane ayo marushanwa nka Miss World cyangwa Miss Universe neza cyane ko akenshi aba tutanari mu rugo cyangwa n'ibindi bintu ariko uko bisa kose ndumva nago nazibona hano hafi ariko wenda mbashije kureba Miss World cyangwa Miss Universe nabasha kureba uko igituma wenda batabasha kugera ku byo bifuje mu Rwanda ubwo
nanjye nkurikije wenda nk'ukuntu nagiye nkura bambwira iby'umuco n'indangagaciro nge numva nk'umukobwa w'umunyarwanda kazi batakagombye kuzambara zira bikini kuko njyewe numva atari bidahuye n'indangagaciro zo mu Rwanda ko bemeraga nyine abakera numva bidahuye nabyo nyine batagombye kujya bazambara kuko nubundi ahangaha nabwo nabano bose umugani cyenda twita basley queen ni busanga bari kwambara style ibintu bigufi bakabibabuza rero sinumva urye kiba babuza baba babukubuza mu gihugu cyawe kubyambara wagera hanze ukagenda ukambara noneho za bikini bakubuza kandi no mu gihugu byo byonyine baba byita gutumuje gute murakoze wenda twebwe ngiye kubisobanura wenda hari uburyo babinsobanuriyemo ariko biri scientifique cyane sinzi ko wenda napfa kubisobanura cyane ngo byumvikane ariko mbere impamvu wenda numva bambaraga kuriya kuntu bambaraga nuko hatari indi myambaro mbese babonaga bambara ariko uko muvuga ko guhinduka nge ndumva ariko byahindutse ubwo rero kiriya gihe bambaraga kuriya kuko ariyo myenda babashaga kubona ariko ubu ngubu mu gihe tugezeho ni igihe nyine mbese byarahindutse ni ngombwa ko abakobwa bagomba kwikwiza kuko narebye wenda muri kiriya gihe abantu babikoraga bo babasha kwikontrola wenda kiriya gihe abahungu babashaka no kubona abantu bambaye ubusa nyine ntibabigire ikibazo ariko ubu ngubu ubwo noneho hari igihe ubona n'umukobwa wambaye iminwa ukabona aciyeho bose bagahindukira ubwo rero njye ndumva biratandukanye cyane kuko kiriya gihe bambaraga kuriya kuko bari bafite n'iyo sensi yo kwikontrola nyine bari bakiri mbese bari bagifite umuco ariko ubu ngubu mu gihe byatakaye ndumva bakwiye kwambara bakagira bagomba kwambara nyine bakwikwiza kuko bitaje njyewe ishusho y'umunyarwandakazi wambaye neza n'umunyarwandakazi wambaye ukikwiza aya nje simbizi wenda mwaza cha simbizi ntago nabeje rwose na nacyo Nyampinga mfata y'icyitegererezo ni Liliane Iradukunda kuko njyewe kuri njyewe nyine mbona afite umuco ubwenge ndetse n'ubwiza wenda niwe mu bantu wenda mu bamisi bakritisize cyane wenda n'itangazamakuru n'ibiki byose ariko njyewe nyine niwe mfata nk'icyitegererezo cyane cyane mu muco byangora cyane ko bamisi bose ni nkaho mbakunda mu mwaka ushize wa 2010 nako muri uyu mwaka turimo wa 2019 muri aka karere turimo ka Rubavu ndetse n'ahangaha turi niho hatwitse umukobwa witwa Musoni Rogers waba we uriguze umukurikiranye nawe umukurikiranye niba waramukurikiranye urebye Musoni Rogers yane wabonaga njyewe kuri njyewe mbona atarabikwiye kuko mbere na mbere n'ubundi n'abari bashinzwe n'abajajes mbese bari bagize nabo kuba batarimuhaye ubwo nyine bafite impamvu ariko njyewe nk'uko mbizi muri Miss Rwanda bakurikiza ubwenge umuco ndetse n'ubwiza icyo atarijuje ndumva ari ubwiza Mm.
umukobwa mwiza kuri wowe n'umukobwa mwiza usa gute umwiza icyo ndiro ni kibazo kigoye kuko baravuga ngo bisubije umwiza abameze nka Liliane Merci.